Witches and magic. Ibintu bya magie n'amarozi ntabwo bibaho, njye ntabwo mbyizera ko bibaho. Yet. Sinshobora no kubyizera. Let me show you. Reka nkwereke ko bibaho basi nimba ufite umwanya. Yafashe ikibabi kiriho ibitonyanga by'amazi, akimushyira mu kiganza, arambwira ati: "Reka mbikwereke." Okay, trust me. Bimeze sawa, nyizera, nyizera. Ni umusore uvuga gake gake. Close your eyes. Funga amaso. As light as air. Utangire uvuge ngo: A drop of water Igitonyanga cy'amazi is air. oroha nk'umuyaga. Drop. Now try again. Ongera ugerageze. Umuyaga, cyangwa se nk'umwuka. Igitonyanga cy'amazi cyoroshye nk'umwuka. Igitonyanga dore ngo kirahaguruka ku kibabi kikazamuka. Ha! Mama we! Mukobwa koko nawe ni umurozikazi nk'uko babimubwiraga. Igitonyanga cy'amazi cyavuye ku kibabi kirazamuka mu kirere, umukobwa arikanga. He! Yavugaga ngo amarozi na magie ntabwo bibaho. This. Bino ni weho ubikoze.